Ikaze ku bakunzi bacu ba FTS Iga Muzika. Twongeye twibutsa gukora like cyangwa subscribe kuri chaîne yacu ko mubonye amavideo yacu. Twizere ko ubushize amasomo twabahagejeho yabashimishije. Twibutsa kubamenyesha ko dukora n'ibindi byinshi: dukora amasonorisation, ducurangira abantu mu birori, dufite abacuranzi benshi batandukanye. Nk'abashaka gusohora indirimbo cyangwa bifuza nk'amakora yifuza abacuranzi, yazangeraho nkajya mbagezaho abacuranzi bizeye. Telefone yanjye, nongere mbibibutse, ni 0786641720. Ubwo rero uyu munsi twagarukanye n'ibindi bishyashya, none ntabwo ari bya bindi musanzwe muzi. Uyu munsi noneho, nk'uko tubakunda, twabateguriye amasomo atandukanye. Twabazaniye amasomo kuri piano. Abakunzi ba piano mwarabinsabye ko nabagezeho n'amasomo ya piano. Ese ushobora gucuranga piano gute? Ese wayimenya gucuranga piano cyangwa ntiwabimenya? Mu by'ukuri ndagira ngo umare impungenge: nukurikirana iri somo ry'uyu munsi uramenya gucuranga. Kandi biyibutsa no kurarika bagenzi bawe bakazajya bakurikirana amasomo ya buri munsi. Ok, tudatinze, reka dutangire noneho amasomo yacu kuri piano. Mukurikirane kugira ngo hatagira isomo ribacika. Ubu twabazaniye piano. Ubundi piano ko muyibona ifite amaporogaramu menshi. Hano tugiye gutangira kureba. None mbere yo kureba amaporogaramu yandi, reka turebe imicurangire. Ese wayicurangira gute abantu bakanezerwa? Ese wowe wakwinezeza gute? Ibyo tugiye kureba. Anyway, hano piano urabona ifite amatouche y'ubwoko bubiri. Hano hari amatouche y'umweru, hano hari amatouche y'umukara. Ese amatouche bimeze gute? Amatouche y'umweru, nk'uko twize ubushize, ubundi muri muzike tugira amanota arindwi fatizo. Hari do, hariyo C, C, D, E, F, G, F, G, A, B. Niyo manota fatizo tuba dufite ya muzika. Hano rero piano niko nayo bimeze. Hano amatouche, iyi touche ya mbere, ubu hari touche y'umweru: kabiri, gatatu, kane, gatanu, gatandatu, karindwi. Aya ni amanota fatizo. Aya arindwi aba ari amanota fatizo. Aya rimwe y'umukara, abiri, atatu, ane, atanu, akaba ari amanota y'ibice. Muri make, mu manota agize piano dukoresha, dukunda gukoresha, hari amanota arindwi fatizo, ariyo do, re, mi, fa, so, la, si. Akaba n'amanota y'ibice atanu: do dièse cyangwa bémol, ré dièse, fa dièse, sol dièse, la dièse. Ubwo yose hamwe ni amanota 12. By'ukuri hari amanota atagira dièse. Urabona nka hano nko hagati hagomba kuba, hagati ya mi na fa hagomba kuba harimo dièse. Kubera ko ari muri demi-ton, nta dièse ibaho. Niyo mpamvu basimbutse iyi touche yindi. Hano hagati ya si na do naho nta dièse ibamo. Muri make, mu manota ya piano ubwo ni 12. Ko ari 12, ese harimo 12 majeur, harimo 12 mineur, septième, augmenté, suspendu. Ayo ni amanota tuzagenda tubona nimukomeza kudukurikirana. Noneho tudatinze, ese amanota wayamenya gute? Hano hari amatouche y'umukara y'ibice agenda abiri abiri. Hano ni abiri, hano ni abiri, hano ni abiri y'umukara, n'aya ni abiri, n'aya ni abiri. Itouche ya mbere yabanziriza ni inota rya do. Hano ni muri do, hano ni muri do, hano ni muri do. Mbere y'amatouche abiri y'umukara, hano ni muri do, hano ni muri do. Hano iyi ni do fondamentale, do. Iyi ni do octave ya mbere, do octave ya kabiri, do octave ya gatatu, do octave ya kane. Noneho tukaza mu matouche atatu y'umukara. Touche ya mbere yibanziriza ni inota rya fa. Hano ni fa, n'iyi ni fa, n'iyi ni fa, n'iyi ni fa, n'iyi ni fa. Ubwo ni ukuvuga ko iyi ni fa fondamentale, fa octave, fa octave ya kabiri, fa octave ya gatatu, fa octave ya kane. Tuyahurize hamwe: hano ni muri do, kurikirana na re, kurikirana na mi, kurikirana. Ubwo partie ya mbere ikaba yarangiye. Igahita hakurikiraho fa mbere y'amatushe atatu y'umukara. Iyi ni fa, sol, la, si. Ubu amanota yose akarangira. Mbere y'uko ucuranga, hari imyitozo y'intoki ubanza gukora. Ni iyihe? Kugira ngo intoki zimenyere, utangira muri ya manota baba baguhaye. Utangira ubwo ni do, ugashyiramo metronome kugira ngo ugendereho iyo utaramenya kwihuta. Iyo ni metronome, ukayira tempo. Tugendere noneho kuri tempo ya 50. Aha. Iyo utangira ntabwo kwihuta biba bigoye, uratangira ubwo urumva ko ndi kugenda muri tanjyana na ya metronome nihaye. Iyi ni do majeur twari turimo. Twihutishe tempo noneho uve kuri 50, ubwo umaze kubimenyera, tuvuga yuko umaze no kubimenyera, tugere kuri tempo ya 60. Urumva kuri tempo igenda. Ubu ni do majeur twabikoraga, noneho tuyikore muri re majeur. Uzabikora gute ubwo? Tubikorere muri mi majeur. Tuvuge ko umaze kubimenya, ugakomeza muri tempo yawe, ukagenda kuri 80. Urumva noneho utangiye kwihuta. Ubwo urumva ukuntu igenda, intoki ziraba zimaze kumenyera. Ubwo iyi ni imyitozo y'intoki nta ndimo kuba twamenya amanota. Noneho tureka turebe ko twayashyira, niba twayamenye, turebe ko twayakora mu kantu k'akaririmbo twumve. Hano twabonye ko ari muri mi, nyuma y'amatushe abiri y'umukara. Iyi twabonye ko ari fa dièse, iyi twabona ko ari sol dièse, iyi ni la, iyi ni la dièse, iyi ni si. Noneho tugerageze ducurangemo akantu twumve ko amanota twayamenye. Ubu turacuranga mi, mi, Uyu ni umwitozo nawo ukumenyereza kugenda muri aya matushe yose. Ubwo ubutaha tuzayiga uko bafata ama accord. None ubu aya ama arpège twari turimo no kumenya aya matushe. Mbibutsa gukora subscribe kugira ngo mujye mubona amavidewo yacu. Mbibutsa na nimero za telefoni: 0786641720. Karibu kandi mugire umunsi mwiza, tuzakomeza ubutaha.